bakundwa inshuti nongeye kugaruka kugira ngo turangize iki kigwa igice cya gatatu dukomeze twabonye nuko ngo muri ubwo yabikoze gutyo bwose nta hawe gusigara bakeya ariko barashika baravuga ati ibi ntabwo byakwemera. Aha rero tuntu habonye kuboneka amatsinda abiri, ayo matsinda abiri niyo tugiye kureba muri iki gice cya gatatu. Noneho muri amatsinda abiri natwe tubona uruhare rwacu muri iki gihe gikomeye nk'iki rero turimo, aho rero twibaza nanone za mpamvu ako karengane n'ubu tutari kukabona no karenga aho bari kutumererwa nabi ngo twicwe nk'uko byabaga muri igihe cya kera. Mbese ibyo bizongera kubigaruke, ibyo nabyo twagombye kubyibaza tukabisobanukirwa. Mureke rero turebe neza uko bigiye kugenda, nyine turebe neza ayo mahame yabashikamyeho, ayo ngayo natwe neza dutera gushikama kugira ngo tutazagaragara muri abo nyantege nke, ahubwo tuzaraganwe na Kristo avuga ati koko aba ngaba baranesheje koko. Gaho rero mureke twongere twiragize Imana, kuko iyo tubumbuye ijambo ry'Imana Satani aba afite ubundi buryo bwinshi ashobora gukoresha. Hari abari muri kumurikira, ari nanjye waba uri kugira ibyo mbabwira. Satani afite uburyo bwinshi ashobora gutuma bimwe bitumvikana nk'uko byagombye kumvikana. Dusaba Imana idufashe, itegure imitima yakirira ijambo, kimwe nuko nanjye uri kubabwira nanjye ni kugira ibyanjye nivugira ngo mvuge ibyo Imana ishaka byatugirira akamaro twese. Uhoraho mwami Imana yacu, turongera kugushima kubw'urukundo n'impuhwe tugirira. Turagushima kubw'amagambo meza kuri ubu miburo wongera kunyuza mu matwi yacu kugira ngo turusheho kwitegura, kuko igihe cy'akaga kari imbere yacu gashobora kuza karushijeho kugira ubukana cyane, nk'uko twabonye ko akaga kari imbere kazaba karusha akandi kose. Ariko icyo dushyireho ibyiringiro ni uko Data tubona yuko abakwishikamishijeho bose abo bazanesha. Nizo mpamvu natwe tugusaba kugira ngo turusheho kugira ibyiringiro Data kuri wowe, ari wowe twisunga muri byose. Nizo muri ubwo buryo Data nsabira aba bene Data bari gukurikira ibi byigwa bari mu mpande zitandukanye z'isi, abo bose Data bazarusheho nabo gushikama igihe gikwiye, bazagumye kurangamira kandi bazabe baneshi, bazaraganwa nawe Yesu Kristo. Ni mu izina ryawe tugusaba tukwinginga, amen. Ubwo rero aho twari tugereje mu kanya, twari tumaze kubona yuko hagiye kuzaboneka ibihande bibiri kuri iki cya gatatu. Muri iki cya gatatu tugiye kureba ibyo bihande bibiri, amatsinda abiri. Ndagira ngo mwongere tubihuze neza n'ibyo twize mu bihe byatambutse. Nabwiye ukuntu ubutumwa bwiza n'ubundi icyo bukora ubwo butumwa butuma hagaragara ibihande bibiri by'abizera. Nk'uko ku gihe cya Adamu hagaragaye Kayini na Abeli mu buryo bugaragara, byari ibintu by'inzira bitandukanye, hari babaga bari kwigishwa bimwe, ariko hari bamwe bemera kugenda mu mucyo, hari n'abandi bawutera umugongo. Ndetse twaje kuzabona none ko twafata n'urundi rugero ku gihe cy'intumwa. Yuda yari abarimo, nawe yari yagize amahirwe kimwe n'abandi bose. Yaramuka ashatse guhinduka, nawe yagombaga kuba yarabaye mu bemerwa n'Imana, avuga nawe akaba umukiranutsi. Ariko twabonye yuko ngo we aho kugira ngo yemere gucyahwa n'iby'umwuka wamubwiraga, ahubwo yarushaho kurwanya, agarushaho gushyigikira kamere ye
naho Yohana we urugero baduherwa Yohana baratuga ko Yohana we uko inyigisho za Kristo zamukoraga ku mutima yumvaga ko agomba guhita aribyo agomba guhita ahindukaho. Abo ngabo rero n'ubu no muri iki gihe kirahari, hari abatemera gucyahwa baba n'ijambo ry'Imana ry'abari baribonye ari ukuri bakavuga atari ku by'ibyo birakabije nanone baho kugira ngo barwanye kamere yabo, ahubwo bakayishyigikira bakanga umuburo wahawe. Abameze nka Yohana nabo abo ngabo bo uko ijambo ry'Imana ribagikoze ku mutima bahita bavuga bati koko hari aho twayobye, hari ibyo twirengagije, hari ibyo tutari twaramenye, ngo bigatuma kubita ibipfukamiro hasi bagasaba imbabazi bakihana, noneho bakagenda barushaho kugenda bagira ugukiranuka kuva muri bahabwa na Kristo, bakagira n'isano na Kristo akagenda barushaho kuhabwa umucyo, abo bakagenda bahinduka baba bazima. Ngicyo cy'ijambo ry'Imana, ngicyo cy'ubutumwa bwiza bukora. Ubutumwa bwiza buri gihe cyose bugaragaza ibihande bibiri. Aha tugeze no kuri aha tujya kubona amatsinda abiri, nuko none turi kubona yuko ngo Satani yazanye ibya gipagani abizanye mu itorero. Noneho hari abandi bavuze bati ntibishoboka ko dushobora kuba twakwemera ibyo bintu, ahubwo twe dusigaje gushikama mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Noneho hari abandi badohotse bo baravuze ngo yego ati nabyo ntacyo byaba bitwaye cyane, turamutse tunakoze gutya nabyo ntacyo byaba bitwaye. Twibuke yuko Kayini ajya kugwa nawe, urumva ikibazo cyane Imana yari imubwiye ngo dore igitambo mugomba kujya uko muza inyigisho rero bahaye avuga ati murizajya mutamba igitambo kiva amaraso, kuko icyo gitambo kizagera kibibutsa umucunguzi wanyu n'abasezeraniye uzaza. Abandi nabo baravuga noneho Kayini we Satani amunyura mu ntekerezo aramubwira ati atari ko ibyo ngibyo kuki uwo mucunguzi mbese umwihoreye ukajya wikorera ibyo bitambo ukikoreshereza ibindi we azaze cyangwa azazanyuze no muri bihingwa y'umusaruro w'ibihingwa wari gutamba. muri kumva ikima Imana iri kubabwira ati iryo somo no kugira ngo mujye uko mumenya amaraso mujye muhita mwibuka ko hari umucunguzi uzamena amaraso. Ndagira ngo munyemere nambe bite mbihuza n'ikindi kintu dufite ubu ngubu. Imana iravuga ati mbahaye umunsi wa karindwi ndawejeje kuko muzajya muwibukiraho yuko ndi Imana isumba byose, ninjye muremyi w'ijuru n'isi, ninjye muremyi wanyu, ukubaho kwanyu ninjye mubukesha. Ndetse noneho yongera kubuhuza n'iyo nama y'agakiza iravuga ati hari nubwo muzaba muri mu mirimo yanyu buri gihe cyose, muzajya mugera kuri uwo munsi wa gatandatu mwitegure cyane mwiyeze, kuko ku munsi wa karindwi muzaba mugomba guhura nanjye. Icyo kigo mujye muhora mubyibuka ko hari umunsi nabateguriye, kuko tubona mu Baheburayo igice cya 4 hari umunsi nabateguriye yuko hari igihe nzabacungura. Ndetse no n'ubwoko bw'Imana igihe bwari buri mu Egiputa, irongera bamaze kubavana mu Egiputa bageze mu butayu, yongera kubibutsa iryo tegeko, irababwira ati mwibuke kweza umunsi w'isabato, muzajye mubonamo ko arimo gucungurwa kwanyu. Uko gucungurwa n'ubundi yari kwibutsa ni kwa gucungurwa n'ubundi Adamu na Eva nabo bari bakeneye. Ikigo kire kuvuga ngo iki ugucungurwa kwacu hari ikiruhuko nabateguriye mu ijuru no mu Baheburayo igice cya 4. Icyo kiruhuko mu minsi 6 mujye mukora, ariko umunsi wa karindwi muruhuke. Mwimutekereza iki kugira ngo intekerezo zanyu ryose muzerekeze yuko hari igihe muzabacungura, ko hari igihe muzabona ikiruhuko hamwe nanjye mu ijuru. Ariko noneho Satani abizanye agiye kubihindura agira ate, aravuga ngo muri ubwo bupagani ari gukora twabibonye ubushize ukuntu amategeko yahindutse, ndetse turana iryo tegeko rya 4 ukuntu ryahinduwe.
ngo none arababwira ati aho kugira ngo bigende bityo ati ahubwo kuki tutakwifatira n'undi munsi wundi uyu munsi twari tumenyereye wo gukora iminsi mikuru yacu y'ikigirwamana cyacu cy'izuba noneho abakristo gitoya nabo baravuze bati ariko nabyo ntacyo byaba bitwaye byose bivuze ko ari ukuruhuka n'umunsi w'ikiruhuko Imana yavuze ngo umunsi w'ikiruhuko ariko se noneho kwa kwera Imana cyaye byasomo ndagira ngo twongere tubone ako kantu tuvuga ngo bamwe babibwira ngo ntacyo bivuze ntacyo bitwaye ariko Imana yo harimo ikigwa gikomeye nk'uko icyo cyo kumena amaraso cyabaga kitubwira iby'umucunguzi wacu noneho n'iby'isabato bari kutubwira y'ugucungurwa kwacu ariko abandi baravuze bati ntacyo ati tuzajya twikorera ibyo kigirwamana cy'izuba ndetse ibyo byari by'ikigirwamana cy'izuba tuzavuga ko ari ukuzuka ari umunsi mukuru wo kuzuka kwa Kristo. Murumva ukuntu Satani muri bwa buriganya bwe muri bwa buryarya bwe arabanje arababwiye ati reka ibishushanyo tubizane kubisenga kimwe ndetse tuzakitirira Yezu ikindi tuzakitirira Bikira Mariya ikindi bizaba iby'abatagatifu noneho na wa munsi wo kwera w'Imana yatanze baravuga bati icyari kigirwamana cy'izuba kugira ngo wenda batazajya babyumva nabe bakumva ko hari ari kigirwamana cy'izuba twasengaga reka ngo rero tuvuga ko ari umuzuko wa Kristo. Bene data nkurikiye aka kanya mufata kandi kanya ubwanyu mwongere mutekereze kuri kundi kubabwira murebe niba uwo mutego Kayini yaguyemo aho umutego atari wona none abo bari tumaze kubona bari abapagane banyujijwemo noneho bari abazizera gitoya nabo bakawugwamo bakavuga bati nta kibyo bigirwamana turabyakiriye ariko tubihindura tubihande mazina ndetse tubivuga bimwe n'ibya Yezu ibindi n'ibya Bikira Mariya ibindi n'ibyabatagatifu ndetse noneho mu byerekeye n'isabato y'Imana yo igomba kwezwa ahubwo byo bizaba ibyo gusenga ntabwo bizaba ari byo kuvuga ngo ikigirwamana ahubwo bizaba ari kwibuka ukuzuka kwa Kristo. Ariko ubushize nibuka ngo n'abasobanurira naberetse ko muri iryo torero rya twabonye kuva kiriya gihe cya mbere kurinda tugera muri ya myaka 300 abo bose bari bagishikamye mu kuri ntabwo icyo kigirwamana cyabo cy'izuba cyari cyarinjiye mu itorero ariko mwabonye no igihe cyaziye. Reka tukomeze turebe iyo migabane ibiri igaragara iyo migabane ibiri iri kugaragara iyo migabane ibiri igomba kugaragara ikagaragara noneho muri iyo migabane ibiri igaragaye ndetse biradufasha natwe kugira ngo tuvuge tuti mbese nge noneho ndafata muhe mugabane cyangwa muhe mugabane ubu ngubu abo bose bashikama mu kuri abo bindakemwa abo ngabo bahagarara mu kuri kw'ijambo ry'Imana niba turi kora muri iki cya gatatu natwe muri cyo bidufasha kumenya uruhande rwacu tugomba guhagararamo tukamenya naho tugomba kuba. Aka karengane mu ntambara yo kurengera ukuri twabonye yuko ntabwo kari gafite kuba kagira icyo gatwara rwose ukujya mbere k'umurimo w'Imana ariko noneho gushaka ikintu cyatuma ukwera kw'itorero kwandura niho Satani yafatiye abantu muri ibinyone ari kubereka ko ari byo kuzana ibya gipagane bikinjira mu itorero ry'Imana. Mu bihe byose nk'uko turi kubibona mu mwanya mu bihe byose by'itorero habayeho amatsinda abiri ubwo nibyo twakwibukiranye uko kuva kuri Kayini na Abeli ibyo bihande bibiri bita bigaragara abemera kugenda mu mucyo bemera kuyoborwa na Kristo hari n'abana none bo bahitamo kuba abarwanya ukuri nka Kayini bakanga iby'Imana babwiye ngo bakikora iby'intekerezo zabo zibabwiye bakigira mu by'imihango abo ngabo none bakagenda bararongotana.
ayo matsinda abiri mu bihe byose abantu bavuga ko ari abayoboke ba Kristo bagiye baba mu matsinda abiri. Mu gihe abo mu itsinda rimwe biga iby'imibereho y'umukiza maze bagaharanira kugorora ibyabo bidatunganye no gukurikiza uwo mukiza bafataho icyitegererezo, ubwo twavuga rwa rugero nababwiye rwa Yohana. Hari abandi bo mu rindi tsinda bo birengagiza ukuri gusobanutse kandi gufatika gutuma ibicumuro byabo bijya ahagaragara. Bagiye kubyirengagiza kubera iki? Kubera ko bagiye kwirengagiza uko kuri, kubera ko uko kuri kuratuma ibicumuro byabo bijya ahagaragara. No mu gihe itorero ryabaga ritari mu karengane, ntabwo abarigize bose babaga ari abanyakuri, intungane cyangwa se indahemuka. Twanga twibuka rwa rugero muri cya gihe cy'intumwa, nubwo bari hariya bwose ariko hari arimo Yuda, nawe yagira amahirwe kimwe n'abandi bose, ariko we twabonye ko yabaye muri ririya tsinda ryirengagiza ukuri gusobanutse kandi gufatika, uko kuri gutuma ibicumuro byabo bijya ahagaragara. Ibyo ngibyo mu byarakazaga Yuda, kuko ibyo Yuda yabonaga byose bimuciraho iteka, uko kuri kose kwatumaga kumwereka amakosa ye, ntabwo yakwemeraga, ahubwo kwaba yarushaga kumurakaza bikamuzibiranya. Ndetse na n'ubu muzabibona ko abenshi na n'ubu bababwira ijambo ry'Imana, bababwira uko kuri, noneho ahubwo bakarushaho kuzibiranywa, bakagira uburakari bukabazibiranya, bati ntabwo dushaka kubyemera. Namwe muzabibona aho muri hirya hino mu madini hirya hino, iyo abanyamadini ubwabo hagati yabo bahuye n'ukuri, baragusanga nanone barushaho bagira uko gusuhererwa cyangwa se gukora byiza, ahubwo bazibiranywa n'uburakari, ukibaza ngo uburakari buvuye ukabe buyoberwa. Ariko ntabwo byagumye kudutera ikibazo kindi cyo kubyibazaho, ahubwo ubwo burakari ntahandi buturuka ahandi. Ubwo burakari buturuka kuri kwa gukora kwa Satani, bwa burakari bwatumye Kayini ahaguruka akica murumuna we, amuziza kuko ibyo Abeli yakoraga byamuciragaho iteka. Umukiza wacu yigishije ko abirundumurira mu cyaha babigambiriye badakwiriye kwemerwa kwinjira mu itorero. Nyamara we ubwo yiyegerezaga abantu bafite inenge mu mico yabo, akabaha umwanya wo kwiga inyigisho ze no kumureberaho, kugira ngo babone amakosa yabo kandi bayakosore. Mu ntumwa 12, muri izo ntumwa 12 ze harimo umugambanyi. Aha kugira ngo cyumvikane neza, Umukiza wacu yigishije ko abirundumurira mu cyaha bigambiriye badakwiriye kwemerwa kwinjira mu itorero. Kwinjira ahangaha ntabwo bavuze ko itorero ritagomba kwakira abo banyabyaha, we yarira bakira kugira ngo bahinduke. Ariko abo banyabyaha nta nshingano bashobora kuba bafata yatuma noneho nabo baba bakwitwa nk'aho ari abatwara mucyo. Nta mucyo baba bafite, baba bakeneye uwo kwakira uwo mucyo, uwo bakaba ari ngo bashobora kugira bate, bashobora kugenda bakajya kwigisha abandi. Agiye bose bafite iyo ngisho z'ibinyoma, abo ngabo baba bagomba, nta mwanya baba bagomba kuba bagira wo kugira ngo babe mbese nizampumyi. Kristo avuga ngo impumyi ntabwo yarandatiye, n'ubwo zose zigirete zigwa mu rwobo. Abo ngabo noneho bakora ibyaha byo babigambiriye, abo ngabo nyine baba ari abakozi ba Satani, nta mwanya baba bafite
mu murimo w'Imana. Abahitamo kugundira ibibi batandukana n'umucyo. Nibuke ko ibyo turi kureba turi kubona none igihe cy'umucyo n'igihe cy'umwijima, ibyo bintu biri kumwe bigenda aho umucyo uyumuritsika kugira ngo noneho umwijima uve mu nzira. Noneho umwijima nawo ugasanga ahubwo ba nyiri gutwara uwo mwijima bagashaka kuwubudikisha ku bantu bose kugira ngo noneho abenshi baba uko kuri umucyo, uko kuri kwagombye kumurika, uko kuri busibangane. Ngaho bitugaragara nuko ngo Yuda yemerewe kuba umwe mu ntumwa bidatewe n'inenge zarangwaga mu mico ye, ahubwo yemerewe bitewe n'uko izo nenge zirengagijwe. Abanyabyaha abakirwa mu itorero ntabwo bagira bavuga ngo uriya we ngo twashaka kumwakira cyangwa uriya twamwakira. Oya, abo bose bemerewe kuza mu itorero ry'Imana kugira ngo noneho bigishwe. Ntabwo bivuze ngo baje bagomba kugira ubushobozi bwo kutangira gutanga ibyabo ngo noneho ngo bisimbuzwe uko kuri bagombye kuza kwakira, ahubwo bo baraje kugira ngo bakire uko kuri noneho ibyabo babishyire ku ruhande. Uwo Yuda yegerejwe abigishwa kugira ngo yigire imico ya gikristo ku nyakuri, ku nyigisho za Kristo no ku rugero rwe, bityo abashishwe kumenya ibicumuro bye, kubyihana no kwejesha umutima we kumvira ukuri afashijwe n'ubuntu bw'Imana. Nyamara Yuda yanze kugendera mu mucyo yahawe ku buntu. Yuda yanze kwakira umucyo pe. Ubyibuka yaraherewe ubuntu, ariko abandi uko iminsi yagendaga yigira imbere kugira ngo bahinduke, ahubwo yarushagaho kugenda yinangira, umutima we urushaho kuba igihanda. Kwirundumurira mu cyaha byamuteye kwirukururira ibigeragezo bya Satani. Ingeso mbi zarangwaga no mu mico ye zageze aho zisigara zimwitegekera. Yeguriye intekerezo ze gutegekwa n'imbaraga z'umwijima, akarakazwa n'uko bamucyashye kubera ibyaha bye, bityo ibyo bimugeza ku gukora icyaha cy'ubugome cyo kugambanira umwigisha we. Uko rero niko abagundira ibibi kandi bavuga ko ari intungane banga abababuza amahoro bacira iteka imigenzereze yabo y'icyaha. Iyo babonye uburyo nabo bagambanira abashatse kubereka ibyiza bari bakwiriye gukora nk'uko Yuda yabigenje. Aha turi kubona kanono k'akarengane noneho gashobora kuboneka none mu itorero neza n'abandi bitwaga bavuga ngo babanye, nuko babandi batemera guhinduka nabo bakora nka Yuda, kubera kubabwira ibintu bigombye gutuma bahindura imigenzereze yabo, yaho kugira ngo babyemere, ahubwo bagira bate barushaho kuba babi, ndetse bakarishwa kugambanira abashatse kubereka ibyiza bari bakwiriye gukora. Ibyo byose biciraho iteka ibyo bishimira, ibyo bikatuma banga ukuri, bakaba biteguye kuba bagambanira ahubwo na bagenzi babo. Ariko abakristo b'indahemuka, abo babaga biteguye gusiga ibyabo bakarengera ukuri. Abakristo b'indahemuka babandi bemeye rya tsinda twavuze, rya tsinda rimeze nka Yohana, babandi buri gihe cyose baba bari kuvuga bati ni igiki kitagenda neza, bahora bababajwe no kuvuga bati ni gute Mana twagutunganira, ni gute twashobora gukora ibyo ushima, ni gute twagenda uko bikwiriye. Abo ngabo baba biteguye gusiga ibyabo
bakarengera ukuri. Twibuke babandi twakabonye mu gice cya kabiri ko bemeye kuba muri ubwo buvumo, ahantu h'umwijima batafite kugira ikindi, mbese ibyabo byose byarabaye, ibyo byari bafite nk'ubutunzi bwabo byose byarabaye ibyo bafite muri ubwo buvumo. Ubwo buvumo ari byo bibaye ubutunzi bwabo bwose. Intumwa za Yesu zabanye mu itorero n'abameze batyo, bavugaga ko bagendera mu bushake bw'Imana, nyamara ku rundi ruhande bikundiye kwibera mu byaha rwihishwa. Ananiya na Safira babaye ababeshyi, berekanye ko batuye Imana ituro rishyitse, nyamara bafite umugabane bizigamiye kubwo gukunda ibintu. Umwuka w'Imana yahishuriye intumwa imico nyayo y'abo banyabinyoma, maze urubanza yabaciriye rukiza itorero icyo kizinga kibi cyanduje kwera kwaryo. Icyo gihamya cy'uko itorero rifite umwuka wa Kristo umenya byose cyateye ubwoba abari indyarya n'inkozi z'ibibi. Abatarasobanukiwe n'amateka ya Ananiya na Safira, nuko muri kiriya gihe cy'intumwa Kristo amaze kuzisiga, bagombaga guhuriza ibintu byabo byose bagashyira hamwe ibintu, bagashyira imitungo yabo hamwe, noneho bakarushaho iryo turo batuye ryari ryo kugira ko bashyire bagende mbese bakorere hamwe, noneho umurimo w'Imana arushaho kuwuteza imbere. Noneho muri uko gushyira hamwe habonetse uriya Ananiya na Safira, uwo mugabo n'umugore, noneho baravuga bati reka tugurishe ibyacu, ariko noneho ntitubitange byose, igice kimwe tukibikire tujyane. Noneho bagezeyo baratangira baravuga ngo ni ibi ngibi twagurishije, kandi hari igice bagize bashyize ku ruhande. Noneho ngo muri uko kubeshya, Imana yari imaze gushinga iryo torero ryabo rya mbere, kuko bari bagifite muri izo mbaraga zikomeye. Umwuka w'Imana wabakoreragamo uhita ubereka ko bababeshye. Uberetse ko babeshye, arongera barabaza ati nibyo koko ni ibi mwagurishije? Umugabo ararengana ati ni ibingibi pe. Umwuka aba arapfuye. Umugore nawe ahageze aramubaza ati mbese koko nibyo? Umugore arabihabye ati nibyo koko. Nawe ntabwo arazi ibyibaye ku mugabo we, nawe barapfuye. Baravuga ati dore bavuye guhama umugabo wawe, ati nabo barakujyanye. Ibyo ngibyo ngo byatumye abari bari aho ngaho bose, izo ndyarya zose zari zifite kuba zaho hafi, izo nkozi z'ibibi, ngo byatumye zihinda umushyitsi. Noneho basigaye bumva ko bya bintu bikomeye. Ibyo ntabwo ari ukuvuga ngo bakorera Imana ku bw'ubwoba, ahubwo ni cyari ikimenyetso gikomeye cyagombaga kwereka abantu bose yuko Imana ibyo ikoze kandi ibyo ivuze, niba ubyimije nawe ugomba kubigendamo kandi ukabashikama uko bikwiriye. Ntibari bagishoboye rero kugumana n'abari bamenyereye kandi biteguye guhora ari abavugizi ba Kristo. Abo ngabo bahise izo nkozi z'ibibi zahise zibona ko bitashoboka. Bityo igihe ibigeragezo n'akarengane byageraga ku bayoboke be, abari bafite ubushake bwo gusiga byose kubwo kurengera ukuri, nibo bonyine babaga bashaka kuba abigishwa be. Ku bw'ibyo, uko akarengane kakomezaga kubaho, itorero ryagumyaga gusa n'iririmo abantu baboneye, cyangwa harimo abantu baboneye gusa. Ariko igihe akarengane kabaga gahagaze, ryiyongeragamo abihannye bya nyirarureshwa batitanze by'ukuri, maze bituma Satani abona uko arishingamo ibirindiro. Abo ngabo batihannye by'ukuri, kubera ko nta karengane karimo, kuko murabona ko akarengane icyo kakoraga katumaga babandi badashikamye. Ahangaha twari tubonye kuri urugero rwa Ananiya na Safira, umwuka w'Imana ubwawo umaze kubatigisa, bari bishe inkozi z'ibibi ndyarya zari ziri aho hafi, zavuze ati ibintu birakomeye, ntabwo twahaba, ntabwo ari ahacu. Ariko noneho akarengane muri bino bintu byatambutse nyuma, akarengane igihe kabaga gakaze, bandi b'indyarya n'ubundi muri kino gihe cya mbere bahitaga nabo bakuramo akabo hakiri kare, bakaba bihutiyemo kugenda. Ariko none igihe Satani yarabonye uburyo bwo kugira ngo ashinge ibendera rye,
ba bandi batihariye nyakuri, abo ngabo babaye ibikoresho cya Satani, gituma noneho bagira bate Satani abona uko ashinga ibirindiro mu itorero. Ntabwo bikwiye kwihuza n'abo tudahuje kwizera. Murabona impamvu uko kwihuza icyo byateye. Abo bantu badahuje kwizera twavahera kuri urugero rw'abana bapagani bazanye ibigirwamana, none abandi bakabyemera. Nyamara ntabwo umwami w'umucyo afatanya n'umwami w'umwijima, kandi n'abayoboke babo ntibashobora gufatanya. Birumvikana, niba Kristo adashobora kuba yafatanya na Satani bahanganye, bishoboka bite ko abayoboke ba Kristo bahajya gufatanya n'abakristo ba Satani? Birumva ko ari ibintu bidashoboka. Igihe abakristo bemeraga gufatanya n'abaretse ubupagani by'igice, bari batangiye inzira yaje kubatandukanya n'ukuri, ibageza kure yako. Satani yishimiye ko yashoboye gushuka abayoboke ba Kristo benshi yacyo. Nuko tumaze kubona yuko abayoboke ba Kristo ntabwo bashobora kuba bagira bate, ntabwo uburyo gufatanya n'abayoboke ba Satani. Iyo bigiye kuba gutyo, ni ukuvuga ngo babandi ahubwo baba bataye uko kuri, babaye abakozi ba Satani, baba bagiye byarangiye. Ariko noneho urumva ko bamwe babitwaza bavuga ngo ntacyo turi abakristo natwe, nubwo bwose byose utabyemera, ariko turi abakristo. Bijya bintangaza, hari njya numva abantu bamwe bavuga ngo turi abakristo, ariko ngo ntabwo tukora ibyo abakristo bidusaba, ngo le chrétien no pratica. Emezo uvuge ngo ntabwo ndi umukristo birangire. Umukristo uri umukristo cyangwa ntabwo uri? Ntabwo aburyo kuvuga ngo ndi umukristo ariko ntabwo nkora ibyo umukristo bisaba. Oya, niba udakora ibyo umukristo bigusaba ntabwo uri umukristo. Ni ibihande bibiri. Hari inzira abakorera Kristo n'abakorera Satani. Nta hagati habaho. Hari ibihande bibiri, hari amatsinda abiri. Ibyo tubimenye tubishyire mu ntekerezo zacu. Hari amatsinda abiri. Ahubwo icyo gihe bituma umuntu avuga ati ngewe ndi muri he tsinda? Bahagaze muri he tsinda? Ndi mu tsinda rya Kristo kandi mu tsinda rya Satani. Satani rero yatumye bagira ubushobozi bwe. Satani rero yatumye bagira ubushobozi bwe, maze abashyiramo ubushake bwo kurenganya abakomeje kuba indahemuka ku Mana. Nta muntu wajyaga kumenya uko yarwanya kwizera kwa gikristo nyakuri kurusha abari barahoze bagushyigikiye mu gihe cyashize. Kandi abo bakristo bayobye bafatanyije na bagenzi babo bavangaga ubupagani n'ubukristo, barwanyije ingingo z'ingenzi kurusha izindi ziranga inyigisho za gikristo. Abo ngabo nyine nibo bagiye kuba inkomyi y'umurimo. Akarengane ntabwo kari kabaye inkomyi y'umurimo, ariko bagiye kuba inkomyi y'umurimo n'abo ngabo bahindutse gitoya. Abo ngabo bari kwiyitirira ngo n'abakristo kandi n'abakristo ko ntabwo bakora ibya gikristo. Abanambye kuri Kristo barwanya urugamba rukomeye kugira ngo abifuzaga kunamba kuri Kristo bashobore kurwanya bashikamye ibinyoma ndetse n'ibintu biteye ishozi byinjiraga mu itorero byiyoberanyije mu murimo wo guhuza abantu n'Imana. Byabaye ngombwa ko barwana urugamba rukomeye. Abantu ntibemeraga ko Bibiliya ari ishingiro ryo kwizera. Batangiye bavuga bati ntabwo twemera ko Bibiliya ari ryo shingiro ryo kwizera, ahubwo icyo bigiye kuba ishingiro ryo kwizera ni ibyo twebwe ubwacu twumvikanyeho. Abo bapagane nabo bitwa abakristo, ibyo twebwe twumvikanyeho, twicare hamwe twumvikane ku bintu ibyo ngibyo nibyo bizagira ishingiro ryo kwizera kwacu.
twibuke amagambo mu Efeso igice cya 4:15 hariho Imana, hariho umwami umwe, ukwizera kumwe, hariho itorero rimwe, umubatizo umwe. None aba ngaba bagiye kuvuga ngo iki? Twebwe twishakira uko kwizera kwacu. Twabonye muri Yuda ku murongo wa 3 bivuga ko ukwizera Imana yatanze kumwe kuva kera cyane, nuko ngubwo ko kuyobora itorero ryayo. Ariko none aba ngaba bagiye kugira bate? Bo bagiye kwishakira ibyabo bizera, ari byo noneho bigira bate, ari byo bagenderaho. Ihame ry'umudendezo mu by'iyobokamana baryitaga ubuyobe, kandi abari barishyigikiye barangwaga ndetse bakagirwa ibicibwa. Abo ngabo, abo bantu bemera ko Bibiliya ari ishingiro ryo kwizera, abo ngabo bagiye kuba iki? Bagomba barangwa ndetse bagirwe ibicibwa. Mwibuke ka karengane twabonye by'agahembe gatoya kagomba kugira gute? Kagomba kurwanya ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo kagiye kuzagira gute? Bazizana ukundi kwizera. Uko kwizera nizo mpamvu usangana n'ubu ngubu abantu bamwe muravugana mwangiza bavuga ati nge kwizera kwanjye ni uku nguko, undi ati nanjye kwizera kwanjye ni uku. Nibyo rwose mubyemeze ko kwizera kwanyu, ariko ntabwo kwizera ari kwizera kw'ijambo ry'Imana. Ntabwo kwizera ibyo twabonye kwatanzwe rimwe kuri abo twabonye muri Yuda umurongo wa 3. Ntabwo uko kwizera ariko akundi turi kubona mu Efeso kuri cya gice cya 4:5. Ahubwo ni ukwizera kwanyu bitewe n'ibintu mwiyumvikaniyeho mu bigize ihame ngo rigiye kuyobora iki? Rigiye kuyobora abantu ngo mu nzira ngo bajyane mu ijuru. Mumenye ko abantu ntabwo bari kujya mu ijuru. Abantu ubwo ahandi bantu bari kugana, bari kugenda mu irimbukiro, bari kugenda aho kwizera ibyo bizeye bibajyana, ariko ntabwo bari kugenda mu nzira y'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Twibuke yuko hari iki? Hari inzira ebyiri gusa zonyine, nta nzira ya gatatu iriho. Dushobora kubona hari inzira imwe ijyana mu gakiza, inzira y'agakiza, hari n'indi nzira iganisha irimbukiro. Abo ngabo bose banze umucyo, bose bari kugana hehe? Bari kurorongotana muri izo nzira zabo bagenda bishakira bakabajya, ariko bose bari kurorongotana. Nyuma yaho amakimbirane akaze kandi yamaze igihe kirekire, abo bake banambye kuri Kristo biyemeje kwitandukanya burundu n'itorero ryayobye igihe ryari kugumya kwanga kuva mu nyigisho z'ibinyoma no gusenga ibigirwamana. Abo ngabo b'indahemuka babonaga ko uko gutandukana ari ngombwa cyane niyo bagomba kumvira ijambo ry'Imana. Niyo bagiye gufata Bibiliya ari igishingiro ryo kwizera, babonaga ko nta bundi buryo bundi bifite, hagombaga kuboneka iki? Gutandukana n'abo abanyabinyoma bafite abo batangiye kwizana imyo kwizera kwabo. Ntabwo tugomba kugira dute? Ntabwo tugomba gufatanya nabo tudahuje kwizera. Abakristo nyabo bagomba kugira uko kwizera kwa kundi kwatanzwe kuva kera. Mwongere murebe ayo magambo Yuda umurongo wa 3. Kandi twongere twibuke ari nanone ayugo muri mu Efeso igice cya 4 umurongo wa 5. Hariho kwizera kumwe. Uko nguko niko intumwa zatojwe, nibyo Kristo yabatoje muri kiriya gihe cy'abigishaga byose, ari kugira ngo bose abagarure kuri urwo rufatiro rw'ubutumwa bwiza. Nta kiguzi cyari kwemerwa ngo bareke ukuri. Abo ngabo bamaze kuba nta kuri baba kugenda, harabaho gutandukana n'abo ngabo bari kwigisha ibinyoma, n'abo ngabo bari ntacyo dushaka kuba twahurizaho ko ntabwo duhuje kwizera. Nta kiguzi rero cyari bafite kw'ibyo cyakwemerwa ngo bareke ukuri kugira ngo bajye kwemera kwihuza n'abo ngabo nabo bari kuzana ibyo binyoma. Ntibatinyukaga kwihanganira amakosa babonaga ko yabazanira ingorane ngo batange nk'urugero ruzashyira kwizera kw'abana babo n'uko abuzukuru babo mu kaga. Bo bahise bareba kure, baravuga bati ntabwo bikwiriye ko twashobora kuba twakwemera ibinyoma, kubera ko ngo nabyo bizazanira abana bacu
n'abuzukuru bacu akaga kugira ngo haboneke amahoro n'ubumwe. Bari biteguye kuba bagira icyo ari cyo cyose bumvikanaho na bagenzi babo kitanyuranye no gukiranukira Imana kwabo. Ibindi byose uko mwababwiye, ariko niba hari ikintu kigiye kunyurana no gukiranukira Imana, ntabwo byaba bifite kuba bakwemera. Ni ukuvuga ngo nta mishyikirano igomba kuba ku byerekeranye n'ibyo ijambo ry'Imana. Ukuri kw'Imana ntabwo ugomba kuvangirwa uko ari ko kose. Nyamara biyumvagamo ko ayo mahoro yaba aguzwe igiciro gikabije kuba cyinshi, abaye aguranwe kureka amahame bagenderagaho. Babonaga ko kugira ubumwe biramutse bibonetse biturutse ku kudohoka ku kuri no gukiranuka, icyaba cyiza ari uko habaho gutandukana, ndetse yemwe yaba n'intambara, iyo ntambara ikaba. Bo nguko uko bemeye ko bagira bati n'ako karengane ntabwo ari ukuvuga ngo iyo ntambara bano kuvuga ngo bazahaguruka barujye mu mitsi n'ibindi, izo mbaraga ntazo bafite kujya guhangana n'amahanga byose n'abo bategetsi bakomeye kuri iyo si. Ahubwo baravuga ati nimushaka muzakora ibintu mushatse byose. Ni ukuvuga ngo bya bindi bavuga ngo byo bakangisha ibikangisho byose, uko kurenganywa kwagira babemeye kwakira uko kuri. Ariko ntabwo bagira bate, ntabwo biteguye na gatoya kugira ihame bavana mu myizerere yabo kugira ngo bakunde bemerwe n'abandi, cyangwa bakunde bahabwe ayo mahoro. Ayo mahoro yarorera nguko ugushikama, nguko uguhagarara mu byera by'Imana uko bivuga. Amahame y'ukuri yakomeje kurwanywa na benshi. Ayo mahame y'ukuri yakomeje kurwanywa na benshi. Iyaba amahame yagengaga abo bantu bari bashikamye yongeraga gukorera mu mitima y'abiyita abantu b'Imana, isi ndetse n'itorero byamera neza. Ubu hariho kwirengagiza bikomeye amahame kwizera kwa Gikristo gushingiyeho. Hariho imyumvire igenda isakara ahantu hose ivuga ko n'ubundi ayo mahame nta gaciro gakomeye afite. Bagiye byo kugira gute gushyira ku ruhande ijambo ry'Imana, ahubwo bakavuga ati ntabwo ari ngombwa cyane, namwe mwe gukabya ibi, mwe kuki mukomeza cyane. Hari abo bakunze kugaruka kuri iyo uvuga ngo kuki ibi mwebwe murushaho gushyira imbere cyane mu byo by'isabato n'ibiki. Ariko se ni ukubaza kwibaza niba ibyo bintu biri kuvugwa by'isabato nk'uko mwanya namaze kubibasobanurira, nka ba bindi bya Kayini. Nanone Kayini nawe yagize ati ntabwo bari kuvuga ngo ariko ibyo by'ibitambo by'amaraso, kuki nanjye nakwitangira imbuto zisanzwe ibyo nahinze ariko aribyo nasaruye. Ariko muri kumva uburyo Satani bari gukora amahame y'Imana abenshi. Ubu hariho kwirengagiza bikomeye amahame kwizera kwa Gikristo, ubu kwizera kwa Gikristo bushingiyeho. Hariho imyumvire igenda isakara ahantu hose ivuga ko n'ubundi ayo mahame nta gaciro gakomeye afite. Mwumve neza. Ubwo buhenebere buragenda butera imbaraga abakozi ba Satani ku buryo inyigisho z'ibinyoma n'ibishuko biteza akaga byarwanyijwe kandi bishyirwa ahagaragara n'abubahaga Imana bo mu bihe bya kera bagombye guhara amagara yabo. Usanga ubu bishyigikiwe n'abantu ibihumbi byinshi bavuga ko ari abayoboke ba Kristo. Ahangaha urugero rworoshye cyane duhita tureba ibyo abaporo bahagurukiye ndetse bakemera bakicwa bari kwanga bezera nyigisho z'ibinyoma bigirwamana byari byaranyuze mu itorero muri kiriya kinyejana cya 16 barahaguruka barabirwanya. Ariko noneho ubu ngubu ikigaragara ni uko noneho abandi byose byagiye ku ruhande bakavuga bati ntacyo bitwaye. Abantu benshi ubu ngubu bahagaze mu kuri bari kubarwa ni bake cyane. Kugira imyitwarire yarazi itorero ry'intumwa, ibyo nibyo bidukwiriye.
tugire imyizerere, imyitwarire, imyifatire yaranze ririya torero rya mbere, ririya torero ry'intumwa. Ririya ryari rihagaze ritavuga ati ntabwo ibyo binyoma dufite kwemera ko bishaka kwinjira. Bariya bose bahagurutse n'abari bakomeje bakajya muri ya myaka 300, twabonye ukuntu bari bihanganye. Turebe abakristo bo mu itorero rya mbere bari abantu badasanzwe, imyitwarire yabo itagira amakemwa no kwizera kwabo kudakebakeba byahoraga ari ikirego kibuza amahoro abanyabyaha. Nubwo bari bake, batagira umutungo mwinshi, badafite imyanya ihanitse n'iby'ibyubahiro bikomeye, bateraga ubwoba inkozi z'ibibi z'ahantu hose. Imico yabo n'inyigisho zabo byamenyekanaga hose. Abo bose ahantu izo nyigisho z'intumwa zageraga zatumaga byateraga ubwoba izo nkozi z'ibibi zose. Niyo mpamvu abanyabyaha babangaga nk'uko umunyabibi Kayini yanze murumuna we Abeli. Impamvu yatumye Kayini yica Abeli niyo yatumye abanze kumva ijwi rya Mwuka Muziranenge bica abana b'Imana. Nicyo cyatumye abayuda banga umukiza bakanamubamba, kuko ubutungane n'ubuziranenge bw'imico ye bwahoraga burega kwikunda no kononekara kwabo. Mwibuke amagambo twasomye ya mbere muri gice cya mbere, twabonye amagambo yabwiye abafarisayo muri Matayo 23. Yabaga babwira ati abafarisayo mwandyarya mwe. Ibyo byose numva ko byabaga biri kubarega. Kuva mu gihe cya Kristo kugeza ubu, abigishwa be b'indahemuka bagiye bangwa kandi bakarwanwa n'abakundi inzira z'icyaha kandi bakakigenderamo. Ntabwo kugumya kwanga Imana n'abayo n'ubundi bizakomeza na n'ubundi byo biri gukomeza na n'ubu. Igice cya gatatu tugiye kukihagarikira ahangaha. Ubwo turakomeza ku gice cya 4. Turabona ko igice cya gatatu ibihande bibiri bigaragaye, ubutumwa bwiza bukabutweretse ari amatsinda abiri. Nuko rero twese tugomba kubireba noneho tukavuga dute uko duhagaze hehe. Kuri igice cya 4 rero turabaza kubona ukuntu ubutumwa bwiza ari ubutumwa bw'amahoro nubwo bwose bukurura akarengane. Turabyibazaho, ni kuki ubutumwa bwiza bukurura akarengane kandi ubundi tukavuga ko ari ubutumwa bw'amahoro. Ubwo rero turabona mu gice giye gukurikiraho, mu gice cya 4, ndetse turibaza n'impamvu kuri ubu ngubu nta karengane turi kubona, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko nyine ubutumwa bwiza bukurura akarengane. None se nukuvuga ko nta butumwa bwiza buriho? Ubwo nabwo twabibaza yene tukabitekerezaho muri icyo cyerekezo. Igituma hatariho akarengane nuko hari impamvu, nuko hari ikindi kintu cyabuze. Ubwo rero mureke turaza kwiraho mu mwanya, ahubwo mureke duhagarikiye ahangaha. Ushimwe Mwami Imana yacu kubw'urukundo n'impuhwe ugumya kutugirira. Turagushima Mwami kubw'aka kanya kandi ukabutwenyeretse aya matsinda abiri agaragara, igihe akarengane kaba kahagurutse bigatuma amatsinda koko agaragara mu buryo nyabwo. Turagusaba kugira ngo rwose Mwami ugumye kudufasha, natwe dusobanukirwe n'uruhande duhagararamo, turebe itsinda rikwiriye, maze buri wese afata umwanzuro. Turabigusaba kugira ngo intekerezo zacu zigumye kugerwa nawe, kugira ngo dushobore guhagarara muri uko kuri. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu tugusaba tukwinginga, amen.